bwanjye nakubwiye ngo icyo nshaka ni ukuyishyura wishyure kandi kwari kumwakirambye nakugeza ubwo buryo uri seriye ma uri seriye azizanye ibyo moto yanjye aka kanya tuvuga gute se jya umugabo arambwiye ngo mutware ku kabari mugejeje iyo ngarutse mutanga ndayibuze akanyene se shaho wagatwarana ngaka ndagatsindiye rwose kazi bimeze bite kuko uhagaze aho ngaho ihene y'abandi nurayishaka hirya nese ngewe ko ndimo nditegera amatara ariko wese iya hene wayishakaga hirya ni iyawe nditegera amatara sha uriya mata nditegera amatara ma wanabeshyaga kambyibare ariko nabibonye pe reka negereze ndebe ariko ndavana ndebye ko ihene y'abandi utayitwara mata umeze bite ase wowe harya wese wowe uramo kasike nde ariko se mata uranze se reka mbe nigendera ariko umugabo mwitondere tugenda reka mbe nigendera ariko umugabo byahangaha wajya ngo byahaze zungu bwo barate ariko zimwe kushaka kugutwara rwose inazimya moto ese ndagutwara izi aho se ubundi iyi moto yawe ifite konterevasi ushaka ni konterevasiyo se bose ufite ibyangombwa ibyangombwa bifite byose ushaka ibyangombwa se cyangwa ushaka ko ngutwara njye ndashaka kumutwara fasha amatari uretse ko ndeba wagira ngo wanamweye wasinze ubu uragera aho ugiye oya ntabwo nasenze aya ni mwe ntacyo ntwara mwe mujya muduteza impanuka impanuka umuntu uhaye nkateze impanuka uzi ko mutwara mwangwe cyangwa mukatwambura uzi ko ni njye ushinzwe amategeko yo mu muhanda sibyo abahungu banjye nabo ni batarafite mu muhanda ahubwo tugenda iyi myenda ni iya polisi ubu ngubu ego wa mugabo wumva ndi muri wowe ndi muri wowe tugenda aya ni ibintu kibazo yahise amafaranga njye bafite ahangaha aya yose ese ko ndi wambara nabi kasike dore hindukiza kasike bayambara ireba imbere bambara ireba imbere kasike ntabwo bambara ireba imbere ndabona mugezeyo inete zanjye ese ko ndashaka kuwungusha bose dore cyane inyuma cyane inyuma hano niho abagenzi bicara ndimejya n'idinjira hano dore nyura ahangaha mugabo nawe ndi bukugeze tugende sayanya ndi bukurisha hindukira urebe imbere wowe God have mercy upon us. icara neza hano ufite ibyangombwa cyangwa nuko mugeza aho ugiye ntabwo ari ibyangombwa se nibyo ushaka dore kishwe kore kwa pimazi
nahanga wambwiye uze niho ndere nahanga ndo kwa pimaji kama tukavuga kwa pimaji hano kwa pimaji okay siya nuko nishyura kwishyura noneho abahungu banjye ntibakapurare byaba kapurare mbi twavuganye wewe nyishyura ko bari bakapurare n'ibyawe nanjye nawe ubwo ni bakapurare aza kazi kaza ko zifata amakofe sana abuze ubundi moto ko wantwaye nta tararya wewe nyishyura icyo nshaka ni ukuyishyura kandi nakujije aho ugiye wishyura kwa pimaji twageze kwa pimaji twahageze icyo ni ukunyishyura ufite karite zone yewe ibyangombwa byose ndabifite aricyo ushaka ntabwo ari ibyangombwa wowe ushaka ngo utware serivisi iyo ahora ayifite na perime ndayifite abahungu banjye bakora mu muhanda ntibakapurare ibyo ntibakapurare none nanababwira bakazajya banakureka akagera ahubwo sawate ntabwo wacika njye ntabwo mbona navuye mu ntara njyana i Kigali byo kwiga nkurira abaturage ugomba kunyishyura ku neza cyangwa ku ntara nabyo birimo kandi umva rero mubwire uranyishyura cyangwa ntabwo unyishyura uparitse moto Kigali byarakomesha abagenzi baragutiza Kigali byarakomeye nyishyura nakubwiye ngo icyo nshaka ni ukunyishyura wishyure kandi kwa pimaji nambwiye nakugeza ubwo buryo uri seriye ma uri seriye umuntu aba yaravuye mu ntara yaragiye Kigali nkwishyura ashaka amafaranga nshaka ko mfite amafaranga reka nkwishyure none ntabwo ngo ufite amafaranga mfite hano wanayarya tubona ubu ngubu ufite amafaranga ko muri mifuka yera ahubwo usiko wowe ufite amafaranga sibyo utabona na ya kofi amafaranga arimo ahubwo wowe cyane mu rugo amafaranga rero naca nahara kwa pimaci bakangumereza amafaranga njye ndi umwizerwa hano muri karitsiye jewe se nakwizera gute ntabwo muzi nibwo bwa mbere duhuye sinkuzi numva nakwizera gute tukajyana iwanyu nibwo bwa mbere duhuye wowe nibwo bwa mbere nta hantu nkuzi mbwe numva nakwizera gute tukajyana iwanyu urayama ntabwo wangenda reka nkubwire rero ngwino tugeretse kure nakwishyura ariko Jyaho dusunika nta muntu uri tureba nawe nta munsi buretse tuzamura Kigali amafaranga yose bamaze gukorera nabwiriye ariko ubu ngubu nshaka nanitahe ariko nahangaha hano nyisize se mutangiye none bimeze bite se ntabwo ari sawa mwana bigenze bite se ntabwo ari wowe uvuye hari uba rutwaye kazizi kandi niwe mwari muri hari niwe mwari muri kumwe kazizanye ibyo moto yanjye aka kanya tuvuga gute se je umugabo arambwiye ngo mutware ku kabari mugejeje iyo ngarutse mutanye ndayibura anga none isize ujyanye nande niwe wenyine twari kumwe reka nkubwire rero izi karitsiye ntabwo zimenyere kandi nabikubwiye wanga kumva nakubwira ati witondeye umugabo uzi ko irahene yaragiye kwitwara ntabwo nari ubundi irahene niyo yaragiye gutwara ariko agira ibihungu byiwe wasanga ari byo byayitwaye cyakora reka ngufashe nk'umuntu wanjye moto nta nubwo ari n'iyanjye ni iy'umukire gusa ubu ndagenda amubwira ngo reka ngufashe tujye kubareba hari haruguru hari ahantu haba ibihungu bye bikunda kuba biri kunywera tujye kuraka ariho biri bishobora nko kuba ariho bicaye paretse bitarayijyana kure twagiye mufashe rwose kuko ntabwo byavamo ibi ngibi baba ari abahungu barana